ukomeye uri hehe sakakanya mweme yendi murugo ko ngushaka kakanya nagusanga we urashaka nonas eh basanga murugo nyemba nibere murugo amagana he murugo amagana he kimisagara handi anonjamba none se mweme amafaranga twaguhaye ngo barayibye barayibye uracyayafite usigaranye ngahe wayakoresheje iki Ugo abanyarwanda kuko abanyarwanda nibo baguha amafaranga singewe ngengene. Amafaranga abanyarwanda bamwe. Kuko twumvishije ko bayibye. Twumvishe babaga ko bashaka kuba barayibye. Tubwire nyine, tuwe tubwire. Aha. Ari umujurato. Ngaho tubwire mweme, umaze kugera ku biki umaze kuyakoresha iki? Umaze kuyakoresha iki kw'icyumweru kihiritse? Icyumweru kihiritse maze iminsi aho ngaho maze nayavuye ryarira. Kwa kabiri. Kuko kirimo. Kwa kabiri, kwa kabiri. None. Mhm, tubwire. Nta cyumweru kirimo. Aha. Aha. Tubwire du ubuhamya uko bihagaze ubu ngubu. Kuko uko bihagaze ubu ngubu bwa mbere urumva? Mhm. Kwa mbere ndaje kureba iseta. Mhm. None se ari cyo haye mama wawe kwa makuru dufite mama washaka kuba arimo kurira kwarika kandi twaguha amafaranga ya y'umuryango n'umuryango mama waje se n'ubwira ngo yemerane yo kwarika eh aya mama ari nacyo rwose mweme ko dufite ifoto hano uri kumwe n'abakobwa babiri mu kanya tuyishyire hanze bibiti byagenze gute aba bantu mwari muri kumwe abakobwa babiri bo muri karitsiye eh abakobwa babiri eh Aho mwari muri kumwe amafoto tubonye murimo kunyongobeza amacupa aho mwazindukanye None se mweme ko abantu bari mu rugo wanyu bari kutubwira kudahari wowe uri he uri kutubwira ngo uri mu rugo kandi abantu bari kutubwira batwandikira ubutumwa bw'iwanyu kudahari ahubwo ahubwo aho ngaho bakwandikira kugira ngo utumire ifoto yawe bakwerekane ehe ahubwo twoherereza selfie mweme watwoherereje selfie yawe hano video uvuga waduhaye video uri kuvuga ko ibintu byawe byatangiye kubibaza ahubwo tugiye gufata imodoka tukaza kuraya kimisagara ahubwo ahubwo wenda ahubwo ibyo nibyo byari kuba Ayayayayayayayaya mwemere rwose. Urabaza uti ati uriye ati njewe. Mutangaza. Bya mwemere nyine wumva yosho kwa yibereye mu twi. Mwemere mwemere. Na nashakaza kurusha ibyo ashaza usubira. Ayayayayaya. Munyemere rero munyemere twigendere. Mwemere mwemere. Yego. Meza bita diswe. Kaza. Uriye ngo tugasangire se? Eh? Uriye turisomera. Aha, anta we. Naba ndatangira bambe. Mukaramu. Nako natangira kuri soma kamaze ngo yari gahunda niyemeje munyemerere dusoza tubwira abanyarwanda ko uyu munsi abanyarwanda abakunzi ba EPR na Kiyovu Sport hagiye kuba match amikari cyorongi match kazungaraza kwibagezaho gatanu kuri gatanu